Muraho, nitwa Uwagirimana Oze, ntuye mu karere ka Karongi. Mu mwaka wa 2023, mu kwezi kwa gatatu, nifuje yuko nanjye nashaka provisoire kugira ngo mbone uburyo bwo kuzajya gukorera uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga. Mu by'ukuri natangiye nzi neza ko bakoresha, hari ibitabo abantu babize mbere bakoreshaga bakabisoma, ariko biri kuri verisiyo ya kera bitajyanye n'igihe. Nibyo nari mbonye hafi, natangiye gusoma niyigishije ndi mu rugo, ariko nkajya mbonamo bimwe na bimwe numva ntazi, kuko n'uburyo ki byari bisobanuye amavokabulere ntabwo byari byoroshye kugira ngo umuntu amenye icyo bisobanuye atari kumwe na mwarimu cyangwa adafite ubundi buryo bwisumbuye ubwo ari gukoresha kugira ngo abashe gusobanukirwa neza. Narize njya gukora ikizamini cyo gutwara provisoire ntibyakunda. Gusa hari inshuti yanjye yitwa Eugene, Imana imufashe kuko yangiriye neza, namuganirije ko nanjye ndi gushaka provisoire, mubwira ko nayibonye, nyuma ampa application yo kwigiraho amategeko y'umuhanda. Mu by'ukuri iyo application ntangira kuyiga, bampaga paragraph iriho amasomo ajyanye n'ibyo ndi kwiga, noneho hepfo bakampa n'ibibazo, bakakubaza ugasubiza, wakica bakakwereka ikiri cyo, ugahita ukiga ukakimenya, ko bakaguha amafoto yo mu muhanda bakakubaza ibyayo, ukayasubiza ugendeye uko iyo application yagiye ikwigisha. Ntabwo byatinze, mu kwezi kwa kane nakoze ikizamini mpita nkuramo provisoire mbifashijwemo n'iyi application. Ndashimira uwatekereje iyo application, nshishikariza n'abandi. Ntabwo ari ngombwa yuko uta igihe cyawe ujya gushaka provisoire. Ubwenge Imana yaduhaye ni ubwo kwiga. Mu gihe ukikutse akazi, mu kanya ko kureba filime, mu kanya ko gukoresha interineti tujya mu bidafite umumaro, iyo application iragufasha, irakwigisha, ikakurefreshinga mu bijyanye no kugira ngo umenye neza amategeko y'umuhanda. Ndashishikariza urubyiruko rugenzi rwanjye, iki gihe uzi ubwenge azi agaciro k'igihe agikoresha uko kiri. Nimugane Eugene abafashe mwige amategeko y'umuhanda neza, maze natwe dukore twiteze imbere. Murakoze, ndabashimiye, ariko by'umwihariko nshimira Eugene ko yitanga akagaragaza ubushobozi afite kugira ngo afashe abandi bana b'urubyiruko, afashe n'abandi batari urubyiruko bashaka ubumenyi. Ndabashimiye.